mbese wagira ngo wagira mbese utarebye urembye inka nka samwe ngo wasanga ndabazi sa mbese bazireba nijoro sinzi impamvu si mbese babi ni umuco urayikamyeganye babona ayikamase ujya nta bizaje aho waje hose uri wa wundi Abyabivuze ibyo wakoze ntabwo niba washira n'imyaka ingana gutatu uraza ukabikora wenda ukaruha ariko ukabitunganya ariko abantu bataza aho amatava bajya bambaza aba ku gare amatava ku gare rero amatava ahangaha akanyobuna muri make we muri make ukuntu yabahatekereza ariko utekereza wenda bo baracyari nko mu bihumbi bibiri azi ko basigaye inyuma cyane mbese bo bakaba bari mu bihumbi bibiri tubarushaho imyaka vene tubarusha imyaka vene Yes, turabasuhuje abakunzi ba Power TV Show. Ndakeka umuntu uri kuri screen muri kumureba yari imyaka myinshi yarashize igihe kirekire. Ni imyaka man. Uziko hashize nk'amezi angahera. Uziko amezi agira muri anga atatu. Hashize amezi abiri man. Ako wari unkumbuye amezi utangiye kugira n'amezi atatu mazi none na amezi angahe n'abiri ntabwo njye nari ngukumbuye reka ntabwo njye nkumbura abantu nkawe ujye ukumbura abandi njye nkumbura bariya bari kutureba mbese bimeze bite nanjye nari mbakumbuye imana ni fresh ni amakuru y'iminsi ni neza ngo bari barabataye abafana bawe ngo bari barabataye baradaze hari umuntu uri kuvuga ngo ko wadaze yari kumbaza ngo ko nadaze abafana bari kutureba baraza kutubwira muri comment ni ukuntu bari kukubona wese wari umeze gute nabaye n'urukara ariko uri kubona narabaye urukara mane ahubwo wagira ngo wisize hariya ni siraje bimeze bite se mane ni fresh wese amakuru y'iminsi ni fresh turashima imana ubu ndi kumva nta byinshi byo kukubaza mfite ahubwo abafana birirwaga bambaza se uriya musore nakuriya mupeti yagiye wajya uvuga umusore nawe se kuvuze umusore uriya musaza yagiye ni umusaza w'umujene ngaho babwire umusaza w'umujene yari yaratembereye natembereye ahantu bita izamburi umuntu ushoniye slenga nyine ari guhita yamenya tu uragiye zamburi abafana neza uragenda urabasiga nta kindi kintu ntabwo bongeye kukubona mbese yihangane nyine nagiye ndasezeye genda udasezeye ariko nahagarutse nuko nari bugaruke tu hashize igihe kirekire man long time man long time nanjye nari mbakumbuye fo yari iminsi umusore mutamubona kuri Power TV Show ngo yari yaragiye ahantu bita zamburi ndakeka abantu batazi zamburi ntago bahazi nyine ariko abahazi wahita bahamenya kuri kuri iki gifuti nakuzani iki gifuti nibarebe bari kureba reba gifuti yanzaniye mwayibonye hano ni zamburi wandemeye nose abafana bari bagukumbuye wababwira iki yakumbuye kumva ngo ndivuga ngo young p young presenter pass designer ubundi gakubiteho gakubiteho sa nkaho ugiye kumuresha interview ugakubiteho ubu ngubu kubita ka introduction kawe introduction ise oya mari nzayikora ndi gukora interview oya bashoneshe imana bashoneshe aya se nkavuze se ejo interview ejo bundi wewe bagiye kunyuma ni buri munsi ariko bashoneshe ni buri munsi kabisa tuye kuba kubita none ibintu bya danger to pass designer the young presenter in the country Oh boy. Ariko umuntu ngo numvishe mu gukitira. Oya. Murabizwa pazo. Hari waje witwa Young Presenter. Nawe yise pazo Young Presenter. Kandi sha ni umusaza uramutse. Akaba yabayita Young Presenter.
young presenter ni hari young presenter hakaba ngo ni young chino hakaba na young father. Young father ninde? Nakugiza ngo tsikoye kumumenya. Young chino father. Chino wenda muzi. Chino wenda muzi nawe ngo ni young chino. Yeah. No waje young presenter hazana young father none. Young father se ninde? Uri gukeka rinde. Ah, tekereza. Nese hari umugabo w'umwana. Hari umupapa mutoya. Tekereza. Tekereza? Eh. Ntabwo ndi kumumenya. Ntabwo uri kumumenya. Sincho. Siko tari uheruka no gusura Power TV show. Nese muri intro yawe niko uvuga nawe. Ntabwo ari nge, ntabwo nge, ntabwo ndi kwa. Yo is real on M Fro. Oh nge ntabwo ndi young father. Young father. Ntabwo ndi young father nge. OG. Ahubwo ntabwo ugire wa interview zacu ngo rewe. Njye nzireba mani, nose ntabwo ndi kwa young father. Young father. Ziko bize mutekereza mani. Eh, uramukoreye neza. Eh, nese. Usanze ari. Eh, munose nawe ajya yi ndiko ajya yita. Oya, ubundi uriya ni young father. Eh, ndamunzi. Bise mumenye. Akunda kudukurikirana cyane reka tumusuhuze nawe. Eh. Eh. My peace. Nosi, zamburi bimeze bite? Zamburi ni fresh man. Zamburi ni neza. Abantu baho barashimira Imana. Barashima Imana. Zera amahoro bameze neza. Eh. Bameze neza. Warambonye zo wundi? Eh, uri kugira ute. Ndabiza aka video ndaza kugashiramo abantu barakareba. Hari aruri ni zamburi. Arya bahita iwabo bahita iwabo w'imfura iwabo w'imfura eh umuntu utahazi niki wamubwira wende umuntu utahero tagahazi man umuntu udashona slang ese no iyo oya ntago mvuze wende umuntu utazi zamburi ahubwo kubazi zamburi hase izamburi murahazi oya barahazi kubazi zamburi bahumva gusa ntawe uhavuye none wababwira iki Zamburi ni fresh man nari. Si wabonye se meze neza mwana. Hari abantu bahakeka ko ameze ukuntu. Eh hari abantu bahakeka ko ameze fo ariko ni fresh man. Eh ni atemba mata nubuke. Ako ibyo bintu ugiye bitekereza ukumva bizaba mwana. Nyine yura yari kuvuga ngo ahantu ngo hatemba nka mata nubuke. Nyine tekereza ugeze ku mugezi. Urukumva? Ugeze ku mugezi. Uka ikigezi kinini kirimwe amata yozweza kuri uwo mugezi nyine byagenda bite wakoga ese uko mani wakandagera mu mata ukambuka ko yari ngushaka ko tugo mu buki hari n'ahandi ari gutemba ubuki bajya bavuga ngo ni wabo ngo hatemba amata n'ubuki nyine bitewe n'ukuntu ari heza cyane Eh ni heza ma na fresh tu. Eh. Nose ko sometime yenda hari gihe hatamera neza. Eh. Ariko yo hameze neza, aba hameze neza koko. Ni nkandi hose nubundi. Eh. Nose uru hari umuntu wari uruko twatsi uri kuvugana agiye azabibona. Eh. Ariko umugira ntago yabaraka ko hari akantu kaguhindutse. Eh. Kandi koko narahindutse nabaye igikara. Wabaye igikara. Ni kubise siraje abandi kubita mukoro. Neza witeye siraje. Ngo none ngo naradaze. Waradaze. Kwa gera ntago wayanywaga amata ntago byibuhisha mana eh harye ngo arakomeza amata ngo arakomera dusubwo abyibuhisha subwo abashumba babangana gute eh urabaje usanga urushumba rwo ibishumba byose bingana gutye kitagishora no kugenda eh ako namushumba byibuha abari baki nyina bari nari umubiri wa tu none ndakeka twatire kugira ngo abafana bamanze bakurebe ko wagarutse ntago ribaze aho wagiye utari kumbaza nk'utuntu twaho twugira nk'amatsi eh utari kumbaza sinakubwiye ngo umuntu utahazi wamubwire iki wanze ngo twagiye umuntu utahazi rero ehe bisa kandi no kubitse story zose ehe du story twaho mani abameze ne ako nyine kankubwire nyine ukuntu mbese nk'umuzi ukuntu waba gumeze eh morning ubyuka saa 10 ehe mbese ni hano ya kureba inka mbese wagira ngo wagira mbese gutarebye urembye inka saa moya ngo wasanga ndabazi saa mbese bazireba nijoro sinzi impamvu si mbese babi ni umuco mu gitondo kare bya dande ukajya ubwo ukirirwana nazo usanga nawe barabaye ya 10 wa munga nk'amaniga yaho tu amaniga twahuye nyine ari kumbwira mu mani ngo muri amise ngo nari mfite amafaranga
Hagiye yo njamba ari kugita ngo namakuta. Eh. Nari mfite amafaranga. Eh. Unyine ngo ntambara ngo kabote keza kameze fresh gashyashya. Ngo noneho akambara hari amapantaro ya yamantuza. Yamakoboyi ajyazanze w'indirimbo za Diamond menshi za baba. Kamen pantaro ya baba lao. Eh. Eh. Nkuko akambara nkako gapantaro urukumva? Ngo noneho mfite radio yanje ni Eh izino za bluetooth menye ariko zari zihageza hahe mari ngo ntamukobwa ngo ntagi wabo kabisa eh uno kwa president nakwimanukira eh mbese kumva ko afite radio afite ipanaro ya tetema eh mbese dafite radio yerwa ko niyo nkuru oh niho musoro wabambaye neza muri za yo nyine ni umuniga wa rukune restaurant nyine eh ngizo ngizo tu eh ubwo rero nabo wowe kuri papa cyago se wageze bakwakira se wabonye ntarabangiye cyangwa wageze nawe narahageze uhita hindura style eh uhita bisanisha nabo nese ajya kwiyambara ishwa ubu burayi kazi uri mu gikuyu eh eh kare ka mwana eh ubwo umunsi n'urcyumeze umunsi ni guhinga se guhinga eh harya mbonye ndi guhinga ariko arambwe ngo wagiye guhinga Eh twavuganye nagiye guhinga. Hari giye wambwiye ngo wagiye guhinga. Sinzi ibintu twavuganye tumbwira ngo wagiye guhinga kuko. Eh bera numuniga nane nagiye kureba ku murima ariko nago nane nagiye ngo se man eh ndebe. Ka oy urukubona se ameze nk'uwahinze wa? Ufite ubutesi. Oya. Eh nese izaba tuzimeze gute? Enje narahinze. Uturimo tw'igikoni ariko. Yo bo bo bo. Kereka nimba kamera se. Oya no turimo tw'igikoni. Ahubwo se ntago byakugoraga mane? Eh? Uraturima no guhinga turima twigikono rukumva ntago byo bigoraga. Kwakoraga ama interview kamubaziranye. Ehe. Azu nadangira kwakoraga interview. Ehe. Kana kamera. Kana kamera. Ako iko bigora nayo narago. Ubikoraga gute se? Eh? Ine byari byarandenze tu ni mashi. Bese nase ntago ari nkumve niga? Eh? Ahubwo wowe ntago ari nkumve. Ntago ari nkumve ji. Ahubwo nyine ntago nje nkumbura ahubwo wowe ndi kukubaza wowe ntago ari nkumve. Mbese weho wari ukumbuye akazi tu eh wari eh ntago nge nari ngukumbuye eh suira nabandi nibabyemera nabonye washize kaga foto kunuza eh kuri YouTube eh bavuga ngo vayo none naje eh bara nibo bagukumbuye rero reka tubahesho yo man harya wasize Power TV show byifashe bite Sisa mina meza fresh tu na sisa fresh none sasa. Mvuye guhura na hita. Eh akwibaza igihe uherukira mana. Ubwa hita. Ke. Ameza ngahashize. Ah navuga ari kera cyane mana. Eh. Ako Ah gari kera tu. Subundi iriya muri zamburi. Muri zamburi bakoresha YouTube. Sisa ntago narebaga ama video mana sina bikubwiraga. Aba connections. Izira. Eh. Hari giye nk'umuntu abatekereza nyina kumva ari ahantu mbese hatari ku isi mbese muri make we muri make kuntu yabahatekereza hari giye utekereza wenda bo baracyari nko mu 2000 eh azi ko basigaye nyuma cyane eh mbese bo bakaba bari mu 2000 tubarushaho imyaka 20 eh tubarusha imyaka 20 ako cyokoze dushora kwa turushaho nk'amezi amezi gusa cyangwa umwaka wenda eh ubwo se bapfuka cyangwa babaye ba drip father Adri fada nta wabavana hese eh mwongeze ngiye mwereke hano eh subundi vana mba wange ngezeyo reka ngire gutye bamanze bandebe ngezeyo banekira gute ngose uri uko wabibonye wabonye ntara bayakana kera eh vana mwigofera bakureye neza eh za ivana ejo eh none dusoza gira ikintu ubwira noneho abafana batari baguheruka bana abafana abakunzi bajya batureba nanye nari nkumba kumbuye bya tari ubu nyine tugiye gukora show eh babwire ko noneho ari nane stop fire dede fire bless paza designer the young ni wogi gukora outro eh bakore na subscribe niga ntabwo tuzirambirwa kora outro kora subscribe Yaranjabutse nkuko gisoze noneho tubifate nkaho warantumiye kora outro kora outro eh ubwi wari uri kumwe n'umutumirwa yofu umutumirwa ndi kumva byaranjabutse mpaye yose ariko ntibyanjabuka bereke kambutse quick
Kamba twike G. Yo ni puzzle designer the young presenter I'm back ready. Na agarutse none no tugiye gukora show za danje. My boy M from away nari mukumbuye. Eh nako byahura. Mari noneho kadukore show. Niko bimeze. Sibyo fresh se? Niko fresh. Na kindi twababwira nyine umukumye mudukurikire. Yes. Kora subscribe nkuko abikubwiye noneho buri munsi na amashow gusa nta munsi wose buri munsi no kubahereza ibiganiro bitandukanye tubagezaho impano zitandukanye tunabatwika tubakubita ibitaramo byinshi cyane subscribe turi kumwe ciao.